Ko umugabo Nta muntu bigasiba kuri undi. iyi si udafite akazi. Na Yesu yari afite akazi. Yesu, nk'uko mubizi, yari umubaji. Yesu yari umubaji, yabazaga ibiti agakoramo intebe. N'iriya nzu yasenyutse kuriya, Yesu ni hano. N'iriya nzu yasenyutse kuriya, Yesu yayubaka. Yesu kera yari umubaji. Nubwo Yesu yari umutindi, ariko ntabwo ari umutindi cyane ku buryo wamugenderaho. Yesu yari umutindi, Yesu yari umutindi sha, ariko bajya batubeshya. Njyewe numva muri Bibiliya hari ibintu bajya batubeshya, bajya batubeshya. Kubera iki baba bashaka gufata Yesu bakamugira umutindi? Ni ukubera iki? Ubundi bakaba baravuze ngo Yesu yavutse ari ingagari, afite amafaranga menshi cyane. Urumva none bajya bashaka kugira ngo batwereke ko Yesu yari umutindi, kugira ngo namwe batindi nimwihebe, kugira ngo namwe batindi nimwihebe. Rero nimwihebe, Yesu yavukiye ngo mu kiraro cy'ingurube. Anya ni icy'ingurube, ni icy'inka. Umva, kandi aho hasi muri comment niba ushaka kureba videwo yuzuye ugacika umugongo ugaseka. Umva iyi videwo, nanjye nasetse nenda gupfa. Kandi aho hasi muri comment, murabizi YouTube yanjye barayifunze, kandi aho hasi ujya kuyireba.